twongeye kubasuhuza. Ni byiza Rio Estate kampani yanyu ibagurishiriza mitungo itimukanwa n'iyimukanwa ku biciro mwifuza. Turi mu karere ka Rwamagana, hano hafi ni Nyagasambu, umurenge wa Gahengeri, hafi no ku midugudu ya Afeka. Twaje kureba inzu cadastrée yo mu gipangu cyayo igurishwa amafaranga make cyane, miliyoni 16. Inzu bakayiguha yose irangiye, cyase ukayifatiraho igereye bakagaturira. Inzu cadastrée irakoze, urayibona, ifite ibyumba 4, salon, salle à manger, douche na toilette imbere, nagenewe cuisine. Igipangu cyawe urayibona, ariko iracyabura udusuku duke nk'utuntu tw'amarange, ibirahure bitarajyamo. Ariko inzu bakaba bayiguhera ku mafaranga mwumvikanyeho. Icya mbere ni ukuhagera ukaba wavugana na nyirayo. Inzu rero ikaba iri hagufi na kaburimbo, muri metero nke cyane, metero 400 uturutse kuri kaburimbo uba uyigezeho. Waza ukigurira imari amafaranga miliyoni 16 negosiyabo. Cyiza Real Estate, ushobora kutubariza ku murongo 0785013112. Murakoze, nakagaruka. Ciao ciao. Ese waba ukeneye kwamamaza, baza muri Cyiza Rio Estate. Hano kandi tubafitiye Shamiru Standard Solution, aho dukora amasuku, tukoza amazu, tugatunganya ubusitani. Dufite imiti yica imperi, imibu, ibinyenzi ndetse n'ibindi bitandukanye. Cyiza Rio Estate ku bufatanye na Gatera Offshore TV, niho dushobora kukwamamariza honyine ibyo wifuza byose, kandi ukahabonera imitungo wifuzaga wari warayobewe aho wayishakira. Tugane tukwamamarize kuri Cyiza Rio Estate cyangwa se kuri Gatera Offshore TV, ubundi tugufashe kubona ibyo wari warabuze wifuzaga kumenya bijyanye n'imitungo igurishwa, ikodeshwa n'ibindi byinshi bitandukanye. Cyiza Rio Estate niyo yonyine mu Rwanda no ku isi yose yagufasha muri izo serivisi.